radiyo umwe uyu munsi turi ku cyumweru tariki 19 z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2024, tukaba twinjiye muri studio za radiyo umwe n'umwe tujya tumanuka tujya mu karere k'ibiyaga bigari tureba uko ibintu bihagaze. Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, ibintu biragenda bihindura isura nk'uko mu bintu tubabwira ko izi ntambara zo mu burasirazuba bwa Kongo zirimo zigenda zifata intera. Aho twakomeje kugenda tubona FARDC ivuga iti turimo turitegura, turimo turatanga umwanya Paul Kagame vana n'ingabo zawe akoraga wa Kigali, bo bagumya kuvunira ibiti mu matwi, bakomeza ahubwo kongeramo ingabo nyinshi cyane no gukomeza gufata utuce tumwe na tumwe, biza no kurangira binjiye no muri Rubaya, ariko bigaragara ko ari mu buryo bwo kwihamba. Ibi byose bikaba noneho byahinduye isura, aho nk'uko tumaze iminsi tubibabwira n'ikiganiro twari kumwe ejo mbabwira ku buryo imirwano imere nabi ya RDF M23 haba muri axe Masisi, haba muri axe Kanyabayonga Vicu bindi hariya uko ibintu bihagaze. Ibi byose akaba ari mu by'ukuri hari harimo amabombardement menshi cyane, yaba ari aya FARDC, yaba ari aya polisi ya SADC, cyane cyane bombardement zakozwe n'igihugu n'ingabo z'igihugu za Tanzania, ndetse hakaba n'amataka menshi yagiye akorwa n'ingabo z'u Burundi. Ibi byose rero hakaba hari hashize icyumweru cyose mu by'ukuri RDF 23 barimo bahorana resistance zikomeye cyane, kuko byagaragara ko RDF irimo kudefanda uduce yafashe. Izo bomba zimaze iminsi rero zirimo zikomeye cyane. Uyu munsi w'ejo hashize kuwa gatandatu, noneho skoyi zikaba zagarutse Kigali, barimo baririmba mu minsi yashize ngo square barazihanuye, bagize gute? Ariko se square barazihanura ni utuvumvuri baba bahanuye, ntabwo ushobora guhanura square ngo bitamenyekana. Nibyo bihaga morali kugira ngo abo bana ba Rwanda baboherezayo badacika intege, ariko twese turabizi ko square ntaho zagiye, kuko uyu munsi w'ejo hashize kuwa gatandatu zagaragaye mu kirere cya Nord Kivu, aho zarimo zikora amataka akomeye cyane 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 aho zageze mu iriya misozi yari irimo ibintu bikomeye cyane muri Masisi, zigakubita amabombardement akomeye cyane aho aba RDF 23 abana ba rubanda bahashiriye. Mu by'ukuri bombardement zakozwe umunsi rero hashize, ziriya sikoyi ibintu zakoze, twavuga ngo ishyano ryaguye, wavuga ko insirika zacitse umurizo ntabwo yababeshye. Kakanya ndakeka yuko muri Edikota muri RDF hariya, ndakeka ko ba Mubaraka, ndakeka ko abantu bita ba Murokore, abantu ba Rukika Sisi bariya bose, nkeka ko barimo gutekereza baharakorwa iki, etape ya kabiri ni iyihe, ko umuntu bita Faci agarukanye na Sikoyi. Kandi mu bakurikiranye uyu munsi w'ejo hashize ntabwo ari Sikoyi gusa, hari izindi ndege zirimo zitarimo kuvugwa, ariko mu by'ukuri banitege n'ibindi bigiye kuza, kuko Kongo yavuze ko safeke komanse, kandi mwarabyumvishije ko na Sadeke yavuze ko yatangije ofansive kuva ku itariki 15 ubwo hashyingurwaga ba bandi bishwe na bya bibombe byatewe muri mu nkambi y'Mugunga. Ibyo kabyo byaje no gutuma noneho byihutisha n'amaofansive, bikaba ubona ko noneho byatangiye gukomera, aho indege aho za Sukhoi 25 zagarutse mu kirere kiteganye n'imirongo y'urugamba, aho umunsi w'ejo hashize rwose kuwa gatandatu RDF yagize perte nini cyane, kandi cyane cyane ko hari harimo za frappe cible, ni ukuvuga ko barasaga mu birindiro bikomeye cyane, bimwe biba biri n'inyuma n'inyuma, ahantu hari imbaraga zikomeye, ahantu hari ibintu bikomeye, ahantu haba harimo abantu b'abayobozi, ahantu haba harimo ibikoresho lavitayo mu biki byose, aho hantu hakaba hakubititse cyane, zakoze amaturu bikaba bigaragara, byaje kugaragara ko mu by'ukuri ibintu byakomeye cyane, ku rugamba byahindutse. Niyo mpamvu ndimo gukoresha ijambo ngo insirika zacitse imirizo. Ibi bintu rwose mutabikirenza ago twarababwiye ngo ibya Kongo ngo ni ibigambo ni ibigambo. Uyu munsi wa none ya mizinduro ya Kigali yaruciye yarumize, baracyarimo kuvuga ngo bafashe imisozi bafashe imisozi, ariko abaturiye Gisenyi bakomeje kuba bareba ziriya za sikoyi, uduca mu kirere tuzizunguruka zigenda zigaruka. Ibi byose bikaba byaje kugaragara ko mu by'ukuri noneho FARDC zigarukanye imbaraga zikomeye cyane, turimo twibaza ngo harakurikiraho iki? Ariko ngo turabizi neza ko ari inama ya RDF igitaraganya, bavuga bati sikoyi ziragarutse,
Baraka muganga ndabizi ko ubungubu bahangayitsemo ribazo kirakurikiraho, ariko hagati aho ngaho noneho ubundi nabwo Evariste ntagakomeye kumera neza. Umugabo bita Kagame akomeje kumwotsa igitutu, amwotsa igitutu, none dore na sikwe ziragarutse. Ayo tubwira ngo abagabo ba Kigali ibi bintu binjiyemo ntibajya bavuga ngo umanika agati wicaye wajya kukamanura ugahagoka. Namwe murebe imyaka ibiri ishize hano kuri radio imwe twakomeje kugenda tubageza uko intambara zari zihagaze, tugenda tubereka ko Kongo Kagame yavogereye na bakabarebe bakagira Kinshasa, akaba chef d'état major Danny Munyuza akaba ushinzwe polisi atari iyo Kongo ya Faci mwene Tshisekedi wa Murumba. Ibyo byose akaba bigaragara ko igihugu cya Kongo cyaje kubona ukunda igihugu kandi bashoboye no gukomveka bamwe mu bihugu byo mu karere, nk'uko mwari mwabibonye ko ubwo ingabo za yose zazaga zashatse kugambana zaje zifite ya plan nk'iyo bakoze Habyarimana, aho bamwegzije icyo twakwita zone turikwaze. Iyo utanze yubatsemo zone turikwaze cyo bise zone tampo pleto zone tampo ayo bita zone netre, niyo gahunda ingabo za yose burya zari zazanye. Ariko umuntu bita Faci ashobora kuzikonturna amenya umutego wari urimo wabariya ba Ruto. Turimo turibaza Ruto babonye kuri umwe ambasaderi biwe arimo kugira ikibazo Kinshasa barimo kumwanga, nyuma yaho bariya bananga ubwo Kagame yagiye ku baribo ashyira imbere ngo bazane ikintu kimeze nka kimwe cya FDL cy'umwe 96 nawe ngo azane ngo kiriya cya Alliance Freve Congo AFC. Ibyo byose ariko bakaba barabipangiye i Kigali, ariko Kagame akanga ko babisinyira i Kigali akabohereza i Nairobi. Ubwo babazaga Ruto bati ko abanzi ba Congo baje gusinyira aho ngaho, Ruto arasubiza ngo muri Kenya ngo haba freedom of speech, ngo umuntu ashobora kubakorera icyo ashaka akishyira akizana. Ariko ntibyatinze kugaragara ko mubona ko ziriya ngabo za nanga zitangiye kuregwa ubwicanyi harimo buriya bwa za Mugunga nayo hose nabyo bizajya ku gihugu cya Kenya, ku buryo harimo mu kibazo aho twavuga cy'ububanyi n'amahanga voie diplomatique hagati ya Congo na Kenya. Bita Faci yafashe Ruto afite isoni nyinshi cyane mu bugambanyi bari barimo, mwarabyibuka bwo bari i Burundi batumije amanama yose bashaka kugira ngo barebe ko bapfunyikira iki bibiri. Mu bita Faci mwabonye ko ubwo Faci yabwiraga urya kuba wari uyoboye zirya ngabo za EAC aramubwira ati wowe waje gufasha abakongomani ariko tubona urimo wifotozanya na ba Wiringoma. Frema birabaje cyane kandi koko nibyo umuntu bita Faci muri ya diplomasi no kwihangana cyane akaba yarashoboye guhita yigizayo bariya bantu bo muri EAC ingabo za EAC, noneho ahubwo ahita ajya muri plan B azana ingabo za SADC. Birakunda nubwo hajemo amakorobasi menshi cyane yaba barobiste ba Kagame n'iki byose babirimo, ariko sendutse biza kurangira Tanzania, South Africa ndetse na Malawi bohereje ingabo hariya muri Congo zirimo zicana umuriro kuri RDF 23. Wavuga ko wagarutse muri turu ya kabiri match returu kubera ko match yari yarabaye muri 2013. Tukaba tubona ko noneho Sadiki agarutse muri match returu na RDF, ibi nyabyo kandi ubona ko ari ibintu bikomeye cyane, intambara kandi zikomeye cyane. Abanyarwandakazi twakomeje ibintu tubabwira ko turimo tukwinjira mu bihe bikomeye cyane. Uyu munsi turimo turavuga amagana y'abana b'Abanyarwanda baguye mu izi ntambara z'ejo kuwa gatandatu hashize, kandi n'iki cyumweru cyose gishize mutagira ngo ni kuwa gatandatu gusa. Intambara zari zirimo zikomeye haba muri za Bicumbi, Kibirizi ndetse na Rwindi, ariko noneho biko definitivoma bikaba bigaragara ko uduce twinshi FARDC zirimo kugenda igaragaza ko ifite ingufu kandi ikintu bita sikoyi mu kirere, zikaba zashegeshe ibirindiro bikomeye bikomakomeye bya RDF 23. Bigaragara ko yari intangiriro y'ibyo urimo mubona. Hari andi madege menshi cyane, hari ibindi bikoresho bikomeye cyane, hari izindi mbunda zikomeye cyane zirimo zigenda zitangira kuza mu mirongo y'urugamba, ku buryo intambara nabwiye ngo nitangira offensive abantu bazumirwa. Abiringi mu mita Paul Kagame ntibazatinda kubona ko bibeshye ba imperialist nkeka ko bakakanya intambara ya Kongo nabo yamaze kubarenga. Nakubera biramba gwene Kagame we aravuga ngo azategereza azarwana ngo byo kwiyahura nk'uko barwanye kwa Habyarimana,
kitabona n'uko barangije kumuvumbura n'amayeri yose yakoreshaga n'ubwicanyi akoresha ibi byose bwa bujandajanja bakaba baramuvumbuye, harimo kubona ko uwabwa ku isi yose itamureba irihumye ntabwo yaba yibeshye cyane. Sizi ikaba ari intambara zikomeye cyane zirimo twibaza tuti abana b'abanyarwanda intwari ziri iki? Ni abagabo b'abantu n'abafiyanse b'abantu, ariko kubona umunsi nko ku wa gatanu ku wa kane abari baguye hariya za Gicumbi bari bahagije, ariko umunsi w'ejo ku wa gatandatu bashize sikoyi zakoze ibara, ntabwo ndavuga byinshi, ariko icyo nabwira cyo ni uko zarimo zikubita ahababaje cyane RDF 23, kandi ibi bikaba ari bwo bitangiye mu by'ukuri tugiye gutangira kureba aho tugiye kujya tubona intambara zikomeye cyane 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 ko n'u Burundi bukomeje kumenasa bita Paul Kagame. Aya magrenade yamaze iminsi aturika hariya, Evariste akomeje gupushinga, akomeje gushyira kuri presha umuntu bita Paul Kagame, ubwo Evariste atangiye kumubwira ati umwanzi ntabwo musaba murahangana, hari icyo bigenda bigaragaza ati byanze bikunze tuzarwana. Uyu ni umwe kuri intambara mu by'ukuri imeza turimo twibaza ngo abagabo ba Kigali kagamije kuvuga ngo zo kwa Habyarimana ngo bazirwanye ngo basa n'abiyahura, ariko izi ngizi zo noneho Fachi yabwiye Kagame ati mon frere wateye Kongo imyaka 26 ariko cette fois ci ko ntera no kwiyahura byarakeye biraba. Urabona ko rwose iyo intambara zirimo zerekeza turimo turibaza ngo bagatsindwa muri Kongo biragenda gute? Intambara ihagaragara hari aho izahagarara hose cyangwa izakomezamo? Kagame se akora mistake yatake Goma? Goma harimo ibikoresho bizamurasa ari Kigali. Abanyarwanda rega mwibuke ko Fachi yabwiye Kagame ko ashobora kuzamurasa apartir Goma, kandi ibyo byamurasa birahari pe. None se tugiye kureba watatse Goma na Gisenyi havamo mbere ni hehe? Ibyo byose biragaragara ko mu by'ukuri mu katsiko nkeka ko inama ari nyinshi cyane mu majoro bashaka plani zindi zino ntambara, kuko umuntu bita Fachi yagarukanye ubukana bwinshi cyane kandi ntacyo bari babona, kubera yuko bimwe mu bikoresho bikomeye, zimwe mu ndege zikomeye ziraza mu mirongo y'urugamba, zirasikoye ubwo zatangiye kubahamura n'ayo madrone, ariko ibi byose tukaba twagiye tubabwira Abanyarwanda barakomeje barimo barogeza, barabizi ko bakubiswe, ariko ya macano barundamo amafaranga kugira ngo bakwininishe cyangwa bahishe Abanyarwanda amakuru yose, niko rwose yiriwe avuze induru agira gute ko twebwe turimo kubireba. Twababwira ko ya offensive yatangiye kandi agasozi ku kandi RDF 23 izagenda igakorwaho. Ikibabaje ni uko hari abana b'Abanyarwanda bagiye kuzakatingirwamo off bari yo hirya za Masisi, batazashobora kubona uko batravesa ngo bagaruke za Rucuru, kuko Rucuru ubwo niba barigeze hariya za niba za Rubindi na haza Vicumbi, Rubindi hariya za Kibirizi Fadese yahuburije amajanja, biragaragara ko mu minsi iri imbere mwajya mukumvikanya barumva mwumve ikibanza Rucuru, hari abantu bari muri za Masisi bazaba sitake hariya, bazabagira imborera, bazabagira ifumbire. Abazalendo bari hariya nabo ntiboroshye, nyamara rwo intambara zikomeye. Ariko ikigaragara cyo ni uko umuntu bita Fachi nagumye kubabwira ko Fachi azatungura umuntu utaka Paul Kagame amuzanira intambara zo mu kirere, b'abahungu be bacukuye amataranso cyangwa bacukuye amadifensi mu ya misozi yose ya Kongo, ya za Masisi hose, muri Kongo hose, dore ko bagiye bimura igisirikare cye cyose, ingufu zikomeye za RDF ziri muri Kongo, izo zose ariko zikaba zaneza yari ziri hariya mu misozi, aho bagiye bacukura izo ndake zabo. Ariko ukabona ko Fachi yongeye guhugura za ndege ziza zikabatabiramo, ibi byose ukabona ko bagiye kwinjira ku musozo, kubera ko tubizi ko ukurusha ikirere abakurusha ingufu, kandi ibi byose tukaba tubireba. Aho turimo kuvuga ngo abana b'Abanyarwanda barimo barapfa ku bwinshi, icyumweru kirabahitanye benshi, ariko iki ngiki tugiye kwinjiramo mugiye kubona noneho wavuga ko ari apokalipsi igiye kuba, wavuga ko wa mujenerali wa Kigali akunze kuvuga ngo buri mujenerali wese agira intambara nyuma arwana, yatsinda akaba umumarshali, yatsindwa agapfukamiro warwanaga. Ibi byose muzabibonesha amaso ko izi ntambara aho zerekeje noneho zigeze aho umwana ya nyina ntiyumve, ariko habaje abana b'Abanyarwanda mu gupfira ubusa mu ntambara za Paul Kagame n'aba imperialiste bariya
bijura biriya bisahura umutungo wa Afurika, aho umuta Paul Kagame yahisemo kuba tipo wo mu kinyejana cya 2021 agatwara abana ba Rwanda, aho abeshya ko ngo bagiye mu ntambara zo gukiza Abatutsi, ariko twese tubizi neza ko abo Batutsi niba baba mu myobo ya za Rubaya ntitubizi, kuko izo ntambara zose barwana baba batembera berekeza Rubaya. Ibi byose kubona ko mu by'ukuri umuntu bitafashije kumire kugenda pushinga diplomasi yiwe, yerekana ko intambara za Paul Kagame muri Kongo ntawe zihuriye n'Abatutsi. Abatutsi ni ibiraro yambukiraho kugira ngo yigirire Rubaya, nk'uko n'ubundi yakoresheje ya sacrifice cyangwa yatanze igitambo Abatutsi bari mu Rwanda kugira ngo yigirire ubutegetsi. Gahunda ntazahindutse rero, niko yateye. Ibi byose kandi akaba bikora mu nyungu za ba imperialiste banyarwanyarwandakazi. Mwumve kubabwira ngo iminsi iri imbere irakomeye, kandi mucane ku maso, kuko hari igihe bizaba bitagishobora ko mushobora no guhunga. Ibi byose twarabwiye ngo muzabibona ko mwita Paul Kagame izi ntambara yari yarigizemo mvize dogere, haje umuntu waje kumudebohona mu bita Faji, akaba yaje kuzamugamburuza mu byo yari yibeshye ko ari igihangange, nk'uko mwibuka ko bita bariya abantu muri Ethiopia nibo bigeze kuvuga ngo Kagame ngo ni nk'injangwe yibona nk'intare. Ibi byose niko muzayibona, kuko izi ntambara zirakomeye, abanyarwanda barimo barabahamba, zirasukuye zirahamba. Amabombardement ya Tanzania amaze iminsi nayo yarimo ararimbura abana b'abanyarwanda, bariya ni abagabo b'abantu, ni abafiyanse b'abantu, ni abana b'abantu. Kandi muzagiye mubona basande babakabarebe bacyumuntu, muzabona hariya n'abana babene ingofero bajya gupfira ziriya ntambara za Paul Kagame azitwaye muri narrative ngo agiye kurwanya jenoside. Ariko twese tubizi neza ko uretse kuba yarashyirishije n'ikibazo bariya Abatutsi bo muri Kongo, kuko yabikoze i Burundi bakazanira basubiza i Burundi mu mezi atatu bikaba byamunaniye, ukabona ko Evariste arimo kumumenasa kumutera. Ibi byose twabibona ko mu by'ukuri umuntu wita Paul Kagame izi ntambara zitamuhita nizamugira umusozi. Abanyarwanda kazi rero, nk'uko radimwe nabwiye, tuba dukomeje kubakurikirana aya makuru turebe uko ibintu bimeze, uko bihagaze. Ariko izi ntambara ziri inyuma nabwiye ntumita Faci yaciye inkoni nyinshi cyane, azakubitisha bariya ba Mubaraka, azakubitisha bariya ba Murokure bande bose. Ibi ngibi mubyitege, ntabwo ari sikoyi gusa, hari ibindi muzabona. Kandi nagize kubabwira ngo bajenerali ba Kigali mubacecetse, sikoyi nizibasura muzavuga bakuboneye mwacecetse, CH6 nizibasura muzavuga, basirikare mukadiri, basirikare mwakoze igikugui, mwakoze igigomba gukora. Ibi bintu Kagame mo bakora, Hitler yarabikoze. Hitler mu busazi bwiwe yamaze gufata Europe, ati ngiye kwiyongeza na Moscow, arazamutse ajya hafi ya za Moscow, habaho mikino bita resistance, umuntu bita Stalin aramugarukana paka i Berlin. Bayanze amusanga i Berlin, azi ko ari abajenerali barimo kumubeshya bidashoboka gutsinda ingabo ziwe. Na Kagame nuko ateye, muribuka muri Paroma, atabana banyu barakora umuti, barimo baravuguta umuti ngo ikinyarwanda abwira abadepite ati mwebwe ntimujya mumenya niba nabohereje n'iki byose, ibiki byose. Ariko iyo Kongo yabaye nka Stalin, umuntu bita Faci yabaye nka Stalin, Stalin bagiye kumugirana i Moscow yahise agira resistance, na Faci nawe resistance yagize imbere y'ingabo za Kagame n'abazungu na za ONU zavuga ko ngo bidashoboka rwose, mukaba mubibona mu by'ukuri, bakaba bagarukanye mu mita Paul Kagame. Kandi zinabatwa tubona ko very soon zirahagarara kandi zikarangira nabi cyane, zishenye ubutegetsi bwa Paul Kagame. Ibi byose yakomeje guhabwa amahirwe yo kurangiza iki kibazo, akaba n'abana ba rubanda muri ya misozi ya za Masisi, muri za Rucuru hariya hose, akagarura ziriya ngabo ziwe, agatanga amahoro abakongomani bamurira miliyoni zirenga 10 z'abakongomani bamaze kugwa muri izi ntambara za Paul Kagame. Ibi byose ari byo nkunda kuvuga ngo nyuma y'ibi byose hazaba urubanza, Kagame azagirana urubanza, Kagame sisiteme yiwe izagirana urubanza n'Abanyarwanda, izagirana urubanza n'Abanyekongo, izagira urubanza n'Abarundi. Bavuga ko iminsi yose ntabwo yibeshye, ariko ibi byose bikaba bibabaje. Aho umuntu wari warigize igihangange wahagaritse jenoside, ariko twese tuzi neza ko yagizemo uruhare, akaba birangiye ashinjwa jenoside irengeje abantu miliyoni 10
muri Congo. Ibyo byose twababwiye ngo ni akamanyu k'umutsima, ntacyo utari yahayemo by'u Rwanda. Ariko umwe kwa kwigira Rambo kwa Paul Kagame, Paul Kagame yigize Rambo, Ukongo ni umurambo, akeka ko Faci ari umusivile. Ariko cyaje kugaragara cyo Kagame atisobanuriye ibyo uvuga ngo ibicucu ni ibyize, burya kutiga biragatsindwa. Faci ashoboye kumetiriza umunota Paul Kagame na ambisiyo ziwe n'aba imperialiste baba bafatanyije kwiba imitungo ya Afurika. Ariko ibi byose akaba ari intambara turimo ikomejemo cyo kugumya kuribera umugabane wa Afurika, tukikiza abantu biyemeje gukorera aba imperialiste nk'aba Paul Kagame, abantu nk'abariya bose tuba tureba. Banyarwanda banyarwandakazi, nk'ibisanzwe mwe kumwe nanjye François Mutuyimungu, nzanyamunya kubagudetinga mbagezaho uko urugamba ruhagaze, mbabwira ko kandi nk'uko nakomeje kugenda mbibabwira, ntabwo tuzabatenguha. Kandi ya ofansiva abantu bavugaga ngo bakongomani ni ukwivugira gusa, bya mizindoro ya Kigali twababwira ngo nibakenyere bakomeze, kubera ko ibiri inyuma birahanda. Murakoze.